Attache ton clou là.
uko bikwiye uko bibereye imyaka myinshi tugendera mu byaha tutaragira ko yaducunguye haleluya kandi Yesu adufiriye ikorogota
amashugwe yaturuhura dufashe imitwaro ariko ntibisigura yuko tudafise ibibazo imitwaro itegereza kuma haleluya ariko bw'amaraso ya Yesu tugeza kumva ko twatsindanishirijwe amen ntituwiwe nawe n'uwo wanje uravyatura yuko turi haleluya uruwa Yesu amen Jesus, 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 Jes
Yeah.
Mana turagushimiye kino gitondo turagukengurukiye kuko Imana igira neza uri Imana itabara mana turagushimiye twako turavuga mukuru bwawe twari twavuga dutazi yatumye ubukuru bwawe twabonye bucana twakoze twabonye ariko turahemuka nta zandi nzira twatanze none witeka turagushimiye Mana kino gitondo mana turagushimiye ubwoko bwawe turahano mbese umwaruka w'amababa papa Yesu Kristo turagushimiye kubinganire y'ubuzima mana turagushimiye watugwaniye mesiya watugiriye neza
neza n'amatangazo nari dufite mana tuzanye incyohe n'amashimwe tuvuga ngo uri yawe Jehova n'insi Jehova kire tuvuga ngo urakomeye tuvuga ngo ugira neza turavuze ngo Mesiya ukomeze kutuzigama ukomeze kuturinda mana tuzamuye amashimwe Mesiya nta kitura cyotanga kuko wowe urya amashimwe turavuze ngo asante papa turavuze ngo asante Elohim turavuze ngo asante Elam turavuze ngo mana wagize neza waraturwaniye Mesiya sibyo twumvise ko tubisubihamya erega Mesiya turafite ikimenyetso kirega kimwe yuko uzatugirira neza kuba tukihari Mesiya nuko aricyo wavuganye nacu nuko aricyo watuvuze ko none itorero ryawe turi hano tuzamuye amashimwe ku bwa repentance musaga papa tuzamuye amashimwe ku bw'umuntu wese ari ngaha mana wagize neza kuturindira umwongere wacu wera urakomeye ni wowe wenyine Mesiya uzotuma bikunda kandi wowe wenyine tuvuze ngo urakomeye none witeka mana tuzamuye amashimwe tuguhaye icyubahiro tuguhaye icyubahiro ahere mu ijuru papa tuzamuye amashimwe n'icyubahiro kuko wowe ugira neza kuko wowe urakomeye ntawe uhanye nawe kandi ntawe ukora nkawe Mesiya turagushimye turagushimye ku bw'ingabire y'ubuzima turagushimye ku bw'itorero bwacu twumve buhuriye hano n'imizina nga tusosusente byizeyemo amen amen haleluya haleluya wowe ntimwicare basha ijambo ry'imana ryarambwiye ngo ubwoko bw'imana bushengeranye ngo satani ashengerane nabwo none ndagomba umuntu wese amanze agice yokora amen mu ngoro y'imana tugendana ubwenge aha satani yatwikurikije turagomba dusenge turagomba dusenge uyu mwanya turagomba ibidasanzwe turagomba ubwiza bw'imana uno munsi imana ko twayibonye cyo turagomba kwibona urushinge uno munsi amen icyo cyo tumusenga mana nyina mahoro mana nyina ubasha sega w'amahanga ijambo ryaratubwiye ngo abo turwana asaba inyama n'amaraso uwiteka urakomeye uwiteka urakomeye uri intare w'umuryango wa yuda uri ngabe turwanirira mu izina rya kristo yesu mana turahamagaye ubwabo ubasha bwawe turahamagaye isambaraga zawe turahamagaye isambaraga zawe turahamagaye ubwabo ubasha buri tundi bubasha turahamagaye izambaraga zemera izindi mbaraga turahamagaye za nkomezi zisaba n'izindi nkomezi turahamagaye ubuhiri bwo mu ijoro kumbite inkota y'imana iteme umuriro w'imana uturire ubuhiri bw'imana bwemure aminara yo mu ijoro turakubita ikintu turakubita abarozi bimwe byatuma itongero bimwe byahagura itorero mu izina rya kristo yesu imana ikomeye imana ihambaye mana kubita igizayo turarandura mpire turagatambire ubwami bwo perezi turagatambire amajini pepu mbaya mipango y'abacyawe n'abalozi turigizayo ikintu cyose gizayo ubwiza bw'imana ubwoko bw'imana uno munsi turagomba guhemuka mu ijambo ryawe turagomba kukubona mu izina rya kristo yesu wera ukomeye wera utangaje turazambaraga zawe imana turazambaraga zawe imura imura ibisika ikintu cyose cyatwipfurikije turitandukanye nacyo turitandukanye nacyo wera ubera uno munsi mana tukubone nk'uko muri byabivuze turagomba kubona mu ijambo ryawe turagomba ubwiza bw'imana bwururuke turagomba presence y'imana yururuke Mesiya Mesiya ku ngoma yawe hari kururanirwa ku ngoma yawe hari amahoro mana uno munsi fata urutonde fata vera Yesu Kristo Yesu Kristo za mbaraga zawe turazihamagaye kwa gusodi bwawe ya presence yawe ya onksiyo distinction turagomba kuyibona uwite kuwite kama kino gitondo mana tukubone kino gitondo tugire neza tuhamagaye ubwiza bw'imana tuhamagaye ubwiza bw'imana twakubaye kw'imana ukubaho kw'imana uranire nacu Mesiya ingoma no kurana uno munsi udasanzwe kontrole yose iminsi yawe kintu tubura ngaha n'izina rya kristo yesu santa byose yemo dukomere amashyi menshi imana haleluya sabura abarembye mwicare imana ibahe umugisha amen amen ejo twasengeye mu ijambo rivuga ngo yesu ahicisha amen ariko yesu ahicisha nawe aho icyo wakoze amen haleluya haleluya hari abantu banezerewe imana uno munsi amen tuzamura amashimwe kubwo kubaho kw'imana ngaha mu kino kibanza amen si kubashyushya ahantu hari imana haleluya aha hantu hari imana ubyemera utabyemera cyenda bihamya amen turi intahe zihamwe ho ngaha hari imana none tudatebye dusabe abana babanguke baze baturirimbure bahejeje harakurikira baha worship hama biragenda neza intubimenyesha imana duhana umugisha
Yeah.